Igurire Ngufu. Ngufu irondereza amakara ku buryo aho wakoreshaga imifuka ibiri ukoresha atarenga umufuka umwe, bitewe n'imbabura wari usanzwe ukoresha. Ngufu ifatwa vuba, iteka vuba, ikabika ubushyuhe mu gihe amakara amaze gushiraho. Ubwo bushyuhe bushobora gushyushya ibiryo cyangwa amazi. Kubera imikondo yayo ikoze mu biti, Ngufu uyiteruye yaka ntishobora kugutwika. Imbabura Ngufu ifite amaguru akomeye atuma idashobora guhirima. Urugara rwayo rurinda ko isafuriya yabirinduka cyangwa se ngo amakara atakare hasi. Ikiguzi cy'amakara Ngufu irondereza mu mezi 5 kingana n'amafaranga uyigura. Bivuze ko umara imyaka itari munsi y'4 wishimira inyungu z'amahitamo meza wakoze. Nyamuna wihembwa ukomeza gukoresha imbabura idasobanutse, naho bayiguhera ubuntu, kandi amakara yangiza n'ikiguzi cyayo biruta hafi inshuro 10 amafaranga uguze Ngufu. Inyungu ubona ukoresheje Ngufu mu gihe cy'imyaka irenze 4 imara, ushobora kuzikoresha uguramo inyana y'ishashi, wishyura ishuri ry'umwana, wishyura mitiweli n'ibindi bifitiye akamaro umuryango wawe. Hitamo neza, hitamo Ngufu. Uraba uhaye umuryango wawe ingufu zo guteka neza no kubaho neza. Ngufu urayisanga muri za supamaketi, mu mabutike, mu masoko, yewe no muri telefone yawe. Tumiza Ngufu ukoresheje telefone yawe aho waba uri hose, ubundi uyisanga yagutanze mu rugo nta yandi mafaranga wishyuye. Hamagara telefone igendanwa 0789099880 cyangwa 0738833524. Ishyura Ngufu ukoresheje MTN Mobile Money cyangwa Airtel Money na Tigo Cash, nta mafaranga uciwe yo kohereza. Kurikiza aya mabwiriza ajyanye n'uburyo ubigenza. Ushobora kandi kwishyura Ngufu ku mu agent wa Equity kuri iyi nomero. Iyo umaze kwishyura Ngufu, igezwa iwawe ku buntu. Ngufu yawe niba itarondereza amakara, yitugarurire mu minsi itarenze 7, maze tugusubize amafaranga yawe. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Hesha agaciro urwakubyaye wigurira Ngufu, kuko kugura Ngufu ari uguteza imbere ibikorerwa iwacu i Rwanda, ni no gushyigikira abagore n'urubyiruko bakora imbabura Ngufu. Gura Ngufu turengere amashyamba y'u Rwanda ndetse n'isi yose. Igurira imbabura Ngufu.